muri opposition dukwiriye kuba dukora. Ntabwo waba uri muri opposition uvuga ngo urarwanya ubutegetsi bwa Kagame utavuga ibibi nka biriya bya Kibeho ngo bisesengure ubivuge ku mugaragaro kandi uvuge ko ababigizemo uruhare bagomba igihe cyo cyose hazabaho igihe cyo kubavuga kugira ngo bashyirwe mu maboko y'ubutabera, abanyarwanda bababarire cyangwa se nibanga gusaba imbabazi bahanirwe ibyaha bakoze. Umuntu rero uri muri opposition cyane reka ntange challenge ntinyuke nanone ntange challenge umuntu nka mugenzi wanjye Kayumba Nyamwasa uzi ko azi byinshi kuri Kibeho, uzi ko azi byinshi kuri Gerson report, uzi byinshi ikintu na kimwe Kagame yaba azi kuri Kibeho cyangwa yaba azi kuri Gerson report byo Kayumba atazi. Ikiza nuko Kayumba yitandukanyije na Kagame, ariko mu kwitandukanya nawe agomba nawe kuko niba Imana iguhaye byinshi igusaba byinshi, niba ikiguhaye ubuzima igusaba yuko ukora byinshi kurusha n'abandi. Kayumba afite responsibility, yikoreye umusaraba kubera ko arasabwa yuko agomba kugira icyo avuga kuri Kibeho, agomba kuvuga ku bintu bya Gerson report cyangwa se n'ubundi bwicanyi bwagiye bubaho. Ibyo bintu by'abantu bagenda batishatisha bavugisha by'amarangamutima abatutsi ngo turivamo abahutu ngo nyamara Kayumba niho bari kuzadutwara, ibyo ndabishima. Ariko ibi bintu tuvuga mu buzima bw'abanyarwanda benshi batikiriye Kibeho. Iyo challenge mpa Kayumba niyo buri gihe mana na Kagame. Iyo tuvuga ngo bazaze haba kuri radio Itahuka cyangwa se radio Rwanda cyangwa se BBC cyangwa se Voice of America cyangwa se radio Itahuka n'izindi zose icyaba kibonetse cyose ngo tuvuge ku mateka y'igihugu, iyo challenge niyo tuba dutanga yo kuvuga ngo Kayumba ibya Kibeho biza. Uretse aho Kibeho kandi hari n'izindi nkambi imbere mu gihugu, ariko iyo nkambi ya Kibeho niyo yari ifite umubare munini w'abahunze nyine bahungira imbere mu gihugu, abavanywe mu byawe n'intambara twongeye dukoresha iryo zina. Umubare wabarirwaga hagati y'ibihumbi 80 n'ibihumbi 100 muri iyo nkambi kandi ya Kibeho. Bivuga ko harimo interahamwe, bivuga ko harimo n'interahamwe, ariko umubare munini mu by'ukuri wari uw'abagore, abana n'abasaza. Yunamir ya kabiri abari bayiganjemo bari abakomoka muri batayo y'abanyazambiya baregeraga ku mubare wa 80. Hari n'abakomoka mu ngabo z'abanya-Australia, ingabo zoherejwe n'umuryango w'abibumbye z'abanya-Australia, ndetse zirimo n'abaganga, zirimo n'abavuzi bagera kuri 32. Nyuma rero y'ibyo ngibyo, nyuma yo kureba iyo background, nyuma yo kureba uko ibintu byari byifashe mu Rwanda, uko amahanga yarebaga u Rwanda, uko amahanga yagerageza kuza gufasha u Rwanda gukemura ibibazo by'ingutu, ibibazo bikomeye biri mu bwicanyi bukomeye, harimo no kugerageza kwiyubaka nyuma y'ubwo bwicanyi kabone n'ubwo bwakomezaga. Mu by'ukuri tumaze kubona uko Kibeho yari iteye, uko Kibeho yari isanzwe izwi mu mateka, nuko Kibeho yari irimo izo mpunzi nyine barirwa hagati y'ibihumbi 80 n'ibihumbi 100, impunzi z'abahutu birumvikana, kuko abatutsi bo bari baratsembwe. Ibyo ni ikindi kibazo wenda tuzagenda tugarukaho. Noneho rero turebe indi ngingo ikurikiyeho. Leta yari yifashite yari iteye ite? Ese yari leta ya FPR gusa? Ese yari ifatanyije n'andi mashyaka? Theogene rero niba uriho nyumva, nagira ngo rwose ubwire abakunzi ba ihuriro uko leta yari ifashe muri icyo gihe. Murakoze cyane muvandimwe Joseph, kandi urakoze no kuduha mbese iyo background, cyane cyane kuvuga yuko mu gihugu hari Yunamir ya kabiri. Ngira ngo wenda iki uranyumva Joseph? Ndakumva neza rwose. Ubu ngubu watangira mu by'ukuri ibyo wavuze byose ntacyo twumvaga wari wagiye. Sinzi uko byagenze, reka ntangire nari ntangiye mvuga nti
wakoze kuduha nyine uko ibi byose context yabyo byatangiranye na UNAMIR ziriya ngabo za Loni. Izo ngabo rero za Loni kugira ngo ababyibuka neza bibuke ko habanje n'izo bitaga UNOMUR, bari abasirikare bakeya cyane cyane bari barashyize ku umupaka wa Uganda n'u Rwanda kugira ngo mbese zicunge neza niba koko Uganda yarafashaga inkotanyi. Uretse ko ibyo ngibyo byabaye nk'ikinamico kubera ko birugaga bareba aho twamennye ibigori, ariko ntabwo bigeze babuza Uganda gukora ibyo yakoraga n'ibyo twakoraga. Hanyuma rero haza kuza UNAMIR ya mbere ariyo mu by'ukuri yatereranye abanyarwanda, jenoside yabaye bayireba. Ibyo FPR nayo yarabikoresheje cyane, kandi nibyo koko UNAMIR n'amahanga yatereranye abanyarwanda. Haziramo rero niyo UNAMIR ya kabiri iyo wari umaze kuvuga, ariyo yari iri mu gihugu igihe amarorwa ya Kibaho yabagaho. Ibyo rero niko koko niko byagenze. Ku bya leta rero uko leta yari iteye, niho naringeze ndakumenya ko abantu mutanyumvaga. Naravuga ko uko leta yari iteye, ku ruhande rumwe FPR yashaka kugaragaza ko igendera ku masezerano ya Arusha. Ariyo mpamvu minisitiri w'intebe yari Faustin Twagiramungu, harimo abaminisitiri b'abahutu, mbese mu by'ukuri dushaka kwerekana yuko leta y'inzibacyuho, leta ishingiye ku bumwe bw'abanyarwanda niko twanayitaga, Government of National Unity, guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda. Ariko mu by'ukuri hariho indi leta itagaragara. Iyo indi leta rero niyo ubwo leta igaragara navugamo nyine umukuru wayo yari Pasiteri Bizimungu ukomoka muri FPR, hakabamo Vice President na Minisitiri w'ingabo General Paul Kagame, hakabamo Minisitiri w'intebe Faustin Twagiramungu wari umwungirije wo muri FPR Alex Kanyarengwe, Minisitiri wa Interior Sendashonga, ubutabera Nkubito, ndetse n'ibyo twitaga rehabilitation byo kubungabunga mbese abantu abavanywe mu byabo, impunzi zahungutse, ariwe Jacques Bihozagara. No kuvuga ngo mu by'ukuri harimo leta ebyiri muri imwe. Hariho leta yagaragaraga, iyo yagaragaramo ba Pasiteri Bizimungu na ba Faustin Twagiramungu na ba Alex Kanyarengwe na ba Sendashonga na ba Nkubito. Ariko ku by'umwihariko nkanjye icyo gihe mwibuke ko nari umunyamabanga mukuru wa FPR, kandi ibyemezo bikomeye cyane bijyanye na politike y'igihugu muri icyo gihe twarabiganiragaho mu nama nkuru, cyane cyane zaduhuzaga n'abantu bacu bose bari muri leta. Twajyaga tuzigira ku wa gatandatu, ubwo ba Bizimungu na ba Kagame n'aba ba minisitiri bose bakaba bari muri iyo nama. Ni ukuvuga ngo haba muri FPR haba no muri leta nyamukuru harimo akandi ka leta ka gatatu. Ako ka leta ka gatatu ko navuga rero niko kabaga gakuriwe na Kagame n'abantu bo muri DMI. Abo bantu bo muri DMI b'abasirikare n'abasirikare n'abayobozi bakuru b'abasirikare ariho bahuriraga cyane cyane gucura imigambi y'ibyo bagomba gukora mu rwego rwa gisirikare, cyangwa se mu rwego rw'ibikorwa by'ubwicanyi nk'ibyo ngibyo mu mwanya turi buze kuba tuvugaho. Ubwo muri make rero niko leta mbese yari iteye. Joseph, hari mu by'ukuri leta eshatu, hakabaho leta muri rusange igaragara ihura n'abanyamahanga baza mu gihugu, irimo ba Bizimungu, irimo ba Twagiramungu na ba Sendashonga. Then hakabaho muri rusange umwihariko wa FPR, yaho muri rusange ibibazo byagomba kuganirwaho n'uburyo tugomba mu by'ukuri kwiharira kuyobora igihugu. Ariko muri FPR hakabamo ako ka leta mbese
ibyo we na Musonera mukunze kwita ya nkingi ya mwamba. Inkingi ya mwamba rero yari Kagame n'aba basirikare cyane cyane abo yakoreshaga, abo twakwita abo muri DMI. Niko leta yakoraga, kandi abantu b'abanyamahanga, namwe mwese ngira ngo Yozefu niba mwibukiranya abantu babaye mu Rwanda muri icyo gihe, babaga babizi ko ariko biteye, ko nubwo Bizimungu ari we perezida w'igihugu, ariko Kagame mu by'ukuri niwe uyobora igihugu. Nubwo Twagiramungu ari minisitiri w'intebe, ariko hari abandi batari aba minisitiri cyangwa se batari no mu nzego izo ngizo z'abasivili, mu by'ukuri bafite ijambo rikomeye cyane kurusha n'irya Twagiramungu. Nanjye ubwanjye nakwiheraho, hari ibintu byo numvaga byo Kagame yumvaga ko inama yashobora gusaba ku bintu wenda byo kuyobora leta n'iki, yakumva yambaza aho kubibaza minisitiri w'intebe Twagiramungu. Niko rero iyo leta yari iteye, no kugeza kuri aya magingo nta cyahindutse cyane, uretse ko ako gatsiko kagiye kaba gatoya cyane, kugeza kuri aya magingo ukaba wababarira ku ntoki. Ariko ni uko nguko leta iyo ngiyo irimo abahutu baba muri FPR ndetse n'abandi then FPR, ariko noneho hakaba iyo nkingi ya mwamba Kagame n'ako gatsiko ka DMI. Nibyo ngibyo naba mvuze ku bijyanye n'uko leta mbese yari iteye. Joseph nagusubiza ijambo. Urakoze cyane muvandimwe Theogene kutwibutsa nyine ibyari muri leta y'icyo gihe uko yari iteye, uko guverinoma yari iteye. Benshi twari tubizi, ariko iyo bivugwa n'umuntu nkawe wari ufite uruhare rukomeye nk'umujyanama, rimwe na rimwe ufite ijambo nk'uko umaze kubivuga, kurusha abitwa ko bakomeye nka ba Twagiramungu n'abandi, ibyo ni ukuri twari tubizi, ariko biba ari ngombwa kubivuga, ukaba rero nawe ubyivugira ko ibyinshi ahubwo byakorwaga mu by'ukuri n'igisirikare, ndetse bikarenga aho ngaho wowe babikubaza nk'umujyanama, bikaba bikorwa n'igisirikare, by'umwihariko inkingi ya mwamba y'igisirikare yitwa DMI. Nagira ngo rero Kamarade Jonathan, nawe utugezeho noneho uko icyo gisirikare cyari giteye, nubwo mugenzi wacu Theogene yabivuze yabaye nk'ubivuga, ariko ushobora kubivuga mu magambo arambuye kurushaho. Igisirikare cy'icyo gihe cyari gifitiye structure yacyo yari iteye gute, Jonathan? Urakoze bwana Joseph, ngushimire cyane kandi nshimire na mugenzi wacu Dr. Theogene uburyo tugejejeho uko structure ya leta yari iteye muri icyo gihe. Reka noneho turebe ese structure y'igisirikare cyangwa se ubuyobozi bukuru bw'igisirikare icyo gihe bwari buteye bute. Ubuyobozi bukuru bw'igisirikare muri iki gihe, umukuru wari uyoboye ingabo, chief of staff, yari Colonel Samukaka. Noneho uwari wungirije gendarmerie yari Colonel Kayumba Nyamwasa. DMI yari kuriwe na Colonel Karenzi Karaki. Noneho iyi mitwe uko ari itatu niyo yari igize umutima cyangwa se ubuyobozi bw'imikorere, bugenzura imikorere yose yakorwaga mu gihugu. Muri iki gihe rero ni naho ari amarorerwa twahereyeho hejuru yabaye mu mpunzi za Kibeho, mu bwicanyi bwahakozwe. Ese ubuyobozi bwayoboye ibyo bitero cyangwa se ubwo bwicanyi bwari buteye bute? Tumaze kumva ubuyobozi bw'ingabo, ubuyobozi bwa gendarmerie, ubu ngubu ariyo polisi, n'ubuyobozi bwa DMI. Icyo gihe abayoboye ibitero mu byibuke neza harimo Colonel Bingira, hakabaho Lieutenant Colonel Murokore, nibo bari bagize amayuniti, bari bayoboye amayuniti yakoze atake muri Kibeho na Patrick Nyamvumba. Noneho babifashijwemo n'abahe rero mu mitwe ya DMI, abo dukunze kuvuga cyane cyane ko ari nazo zindi zikomeye cyane mu bwicanyi bwagiye bukorwa
nk'uko twagiye tubibona mu biganiro byabanje. Bwema icyo gihe iyo uwari muri ibi bikorwa afatanije n'aba ba Colonel Bingira na Murokore na Nyamvumba, uwari hejuru kuri DMI muri ibi bikorwa bya Kibeho yari Jacques Nziza na Dani Munyiza na Emmanuel Gasana bakunze kwita Rurayi na Rwahama. Abangaba nibo bafatanije na buriya buyobozi twavuze haruguru, ubw'ingabo bugizwe na Colonel Sam Kaka, ubwa gendarmerie bugizwe na Colonel Kayumba Nyamwasa, na DMI yari igizwe na Colonel Karenzi Karaki, bafatanije na Ibingira, Colonel Ibingira, Lieutenant Colonel Murokore muri atake za Kibeho, na Patrick Nyamvumba na Jacques Nziza wari mu ishami rya DMI, Dani Munyiza wari mu ishami rya DMI, Emmanuel Gasana wari mu ishami rya DMI na Rwahama wari mu ishami rya DMI. Nibo bayoboye ibi bikorwa cyangwa se ubu bwicanyi bwose bwakozwe muri Kibeho. Ubwo rero nagira ngo nyine mbahe uko iyi structure y'ikari yari iteye no muri icyo gihe cy'ibi bikorwa by'ubwicanyi, ngira ngo turakomeza tuze kugenda tubiganiraho cyangwa se tubigarukaho twerekana uburyo ibikorwa byagiye bikorwa. Ngira ngo Bwana Joseph nagusubiza ijambo noneho tugakomeza. Murakoze. Noneho nagira ngo mbere yo kugira ngo dukomeze, kamarade Theo utugezeho uko imvugo, inyandiko mvugo mu by'ukuri umuntu yakwita konti handi, inyandiko mvugo zagiye zitangwa n'Abanyazambiya, izindi zikaba zaratanzwe n'abarinzi b'amahoro, abo nyine abasirikare bo muri Australia, ndetse n'umunyamakuru witwa Linda Pullman. Ni ikihe kigaragarira muri ubwo bwicanyi mu nyandiko mvugo yabo, mbere yo kugira ngo tuze kurebera hamwe aho ibintu byapfiriye, kugira ngo nyine ankete yakozwe yemejwe ku busabe bwa Perezida Bizimungu mu izina rya Leta y'u Rwanda, bikemezwa birumvikana, bikemerwa n'umuryango w'abibumbye, ndetse ukamuhamo ubufasha, hakabamo komisiyo, hakabamo akanama nyine gashinzwe gukora iperereza, karikoze ku gihe gito cyane cy'iminsi ikabakaba 10. Mbere y'ibyo rero nagira ngo utugezeho konti ibintu byagiye bivugwa n'Abanyazambiya n'Abanya-Australia bari bashinzwe nyine ako kazi ko kurinda umutekano w'abaturage, ndetse n'umunyamakuru Linda Pullman. Ijambo ni ryawe Theo. Murakoze Joseph, murakoze Jonathan. Nagira ngo wenda ngira icyo nongera ku byo Jonathan yari amaze kuvuga, cyane cyane nanone biduha mbese context y'ibyo ngiye kuvuga, n'impamvu abo bantu bose bo Musoni yamaze kuvuga. Iyo structure y'igisirikare na DMI na gendarmerie bafatanyije, ndetse na structure ya leta uko yari iteye, impamvu ibi byabaye Kibeho byabaye nuko nk'ukuntu mu biganiro bishize muzi ko twafashe umwanya kuganira cyane cyane ku bintu bijyanye na raporo ya Gerson. Iyo raporo ya Gerson rero ikaba yaravugaga amarorerwa bene aya ngaya tugiye kuvuga, ariko kandi ari Leta y'u Rwanda, ari nanone abangaba mu abapfubije iyo raporo ya Gerson, niba abangaba niya structure ya leta yo navugaga cyane cyane iriya nkingi ya mwamba muri iyo leta yifashishije iyi structure yo Musonera amaze kuvuga y'abasirikare, ariko banabifashijwemo na bamwe muri Loni ndetse na bamwe mu bihugu. ni ukuvuga ngo abari barakoze ubwo bwicanyi ubwo Gerson yavugaga nanone nibo tumaze kumva bagize uruhare mu byo tugiye kubabwira bya Kibeho. Icyo ni icyambere nagira ngo nibutse abashobora kuba wenda batarumvise ibiganiro byacu by'ubushize bashobora kuba babijemo uyu munsi, kugira ngo bamenye ko ibyo ngibyo nabyo ari ibintu byabaye
ari nabyo mbese iyo udafashe ibyemezo byo abakoze amarorerwa bakayahanirwa ahubwo bakayagororerwa, ni ukuvuga ngo n'ikindi gihe bazakomeza bakore ibindi. urumva rero bya Geso n'ibyo yavuze byari byarakozwe ntacyo byakozwe, ahubwo byatumye abangaba bavuga bati ni bya bindi nko mu wa mugani w'abanyarwanda bavuga ngo uvuna umuheha bakaguha undi. Ibi by'akagatsiko ahubwo byabaye kuvuna umuheha bakaguha indi myinshi, niyo mpamvu ibi byabaye. Ikindi ni uko mu bavuzwe nakongeramo abandi babiri kubera ko bavuzwe mu gikorwa nacyo cyabaye intandaro y'amarorerwa yabaye mu gihugu cyo kurasa indege. Abayavugwamo ni James Kabarebe, abayavugwamo ni Charles Kayonga, abayavugwamo ni abari muri DMI. Muri iyo DMI uwari ukuriye DMI muri icyo gihe cyo kiraswa ry'indege ni Kayumba Nyamwasa, ubwo waje kuba umukuru wa gendarmerie. Ariko icyo nagira ngo nongereho ni uko nubwo Kano Karenzi Kareke wari ukuriye DMI, ariko infrastructure yose n'abakozi bose bakoreraga DMI ni ukuvuga ko ari abakozi bari barashatswe na Kayumba Nyamwasa. Nibo mbese Colonel Karenzi Karake yaje agomba gukoresha ingabo zashatswe n'abakozi bashatswe na Kayumba Nyamwasa. Nagira ngo icyo nyongeremo kuko kiraza kuduha nanone gusesengura neza ibyakurikiyeho bijyanye n'ibikorwa bya DMI kuva icyo gihe na mbere y'icyo gihe no kugeza kuri aya magingo. Icyo nicyo nagira ngo nongereho ku byo Musonera yari amaze kuvuga. Ariko abahanuye indege tutavuze muri aba ngaba harimo Kabarebe, James Kabarebe na Charles Kayonga. Abo nabo mu byo turi buvuge imbere iriya turaza nabo kubongeramo kubera ko ntabwo nubwo batagaragara mu bya Kibeho, ariko nibo bakozi bo hafi Kagame yari afite, cyane cyane amabwiriza amwe yajyaga hanze na za kamandi yatangaga ahanini zakundaga kuba zanyuze kuri James Kabarebe, nubwo hari zimwe simbizi neza ariko zigomba kuba yaratangaga direct atagombye guca kuri James Kabarebe. Naho kuri ingingo rero yo kuvuga uko byagenze, murabizi ibintu by'ikibeho ni amarorerwa, kandi ibyo abantu bazi, ibyo isi izi tubikesha, ntabwo tubikesha leta ya Kagame cyangwa icyo gihe twayitaga leta ya Bizimungu, kubera ko yari ifite ubushake bwo gupfukirana ukuri. Ahanini tubikesha nk'ukuntu Joseph wari bivuze, iyi batayo y'aba Australian harimo n'abaganga, tukayikesha iyi batayo y'aba Zambian, tukanayikesha uyu umujournalist w'umuholandikazi witwa Linda Pollman w'intwari cyane, ariwe washoboye kugeza ku isi ibyabaye kuko yari ari muri iriya batayo y'abazambiyani. Muri make rero kubizwi cyane yango abantu bazi ko itariki 17 z'ukwa kane muri 1995 nibwo Prefet w'Ibutare yavuze ko inkambi zose iyo nkambi n'izindi zo muri iyo prefecture ko zigomba gukinga. Ariko ibyo abantu babyumve kuvuga ngo Prefet ngo w'Ibutare ngo yatanze amabwiriza, ubwo mu bisome yuko ari Kagame wari watanze amabwiriza, kandi ayo mabwiriza agomba gushyirwa mu bikorwa n'abariya bo Jonathan yavuze hejuru. Hagati ariko harashize ukwezi kumwe bishe umuprefet witwa Rwangabo, ukwezi kumwe gusa bamwishe, baramurasa, baramwica we n'umwana we n'umushoferi Kadogo bari bari kumumerekeje w'umusirikare ngo arakomereka. Hari hashize ukwezi kumwe gusa, birumvikana ko umuprefet bashyizeho bari bamushyiriyeho icyo ngicyo nako najya ngo nongereho Theo. Yesu murakoze cyane. Itariki 18 ubwo rero Yunamira ikibyumva, ubwo barapanitse n'ubwo mu byo ngira ngo Joseph uri butugezeho cyane cyane muri iriya raporo ya Nkezi yitwa ngo yakozwe
bari bamaze igihe babiganiraho kariya gatsiko bariya basirikare bo Jonathan yavugaga, ndetse banavuga ko banabiganiraho na minisiteri ya rehabilitation. Sinzi uko rehabilitation watiki Joseph mu kinyarwanda ni ukubungabunga niyo gusubiza abantu mu byabo by'intambara, yego kubafasha gusubira mu byabo ne kugira ngo bashinge intege nyine babashe kwibeshaho. Yes, nuko rero tariki 18 ariko nubwo ibyo bari babizi bahise bohereza ako gakipe k'abantu ngira ngo 32 abasirikare n'abaganga 32 bava mu gihugu cya Australia. Umwe muri abo ngabo rero yitwa Colonel PG Wolf wo muri icyo gisirikare, ni mu buhamya bwatanze nyuma y'icyo gihe hari ibyo yavuze nagira ngo wenda mbasomere. Avuga ko ku wa kabiri itariki 18 z'ukwa kane nka saa 9 yuko batayo ebyiri za RPA, cyo ni igisirikare cya FPR, ubwo cyari kimaze kuba igisirikare cy'igihugu, ko mbese bakikije Kaya Kibeho, ngo abo basirikare bagatangira mbese kurasa hejuru kugira ngo mbese ko ari nko gusunika izo mpunzi zose kugira ngo zijye mu mwanya umwe. Bakoraga nka kwa kundi umuntu akubita inka mbese ashaka kuzishyira mu mwanya umwe. Ngo umugore umwe araraswa n'abantu 10, abenshi muri babana, abandi barakandagirwa mbese barapfa. Ngo abo basirikare batwika utuzu tw'abantu babagamo. Ngo saa 10:15 abo basirikare barongera bararasa, ngo abantu 9 bapfira aho ngaho. Mu byo ubwo ni mu buhamya bwatanze mbese bigitangira. Ubundi buhamya umudamu witwa Linda Pullman twari tumaze kubabwira, umuholandikazi wari muri batayo ya Zambia, we yavugaga ko hari abantu barenga 150 ngo batsikiranye kuri ako gasaza aho bari babashyize. Urumva bari bose babashushubikanye kubera nyine babarasa babica, barabashushubikana babavana mu mwanya wo barimo. Bavuga ko uyu mwanya wo barimo mbere hari ngira ngo hafi kilometero 9 square kilometers zarya babyita iki Yosefu, kilometero kare mu gifaransa ni nanjye mu kinyarwanda ari kilometero kare. Ubundi abantu beze bose bumva cyari cyo mu gifaransa kilometero kare. Kilometero kare. Urumva babashushubikanye babavana mu mwanya ungana utyo babashyira mu kanya kangana ngo nivuga by'umupira 3. Tekereza abantu 150. Ngo izo mpunzi, ubwo niko umudamu Linda Pullman avuga, izo mpunzi ntacyo zakoraga, ntacyo zavugaga, ngo gusa bakareba abo bazambian abo basirikare nibo bari bakwiriye kuba babarinze. Ngo imihanda 2 yanyuraga aho ngaho, yageraga aho ngaho Kibeho, bari bayifunze. Umva imihanda bari bayifunze. Ibyo kurya n'amazi ubundi byazanwaga na za ONG bari babihagaritse babisubizayo. Leta yari yabujije ingemu iyo ari yo yose, leta yari yabujije ingemu iyo ari yo yose yashyirwa izo mpunzi. Ngo muri ako kanya ngo hari impunzi nk'esheshatu zagerageza mbese kwigobotora, zigerageza kwirukanka zimanuka mu kabande. Ngo abo basirikare inkotanyi nyine zitangira kubarasa. Ngo abona izo mpunzi mbese zigwa, mbese urumva abona bazirasa zipfa. Ngo noneho atangira kuvuza induru, no kuvuga uwo mudamu w'umuzungukazi w'umuholandikazi, ngo abwira umwe mu basirikare bari bakuriye izo ngabo witwa Captain Francis, officer muri batayo ya Zambia, ngo bahagarike gerageza urebe icyo wakora.
ngo noneho aramusubiza, no kuvuga Captain Francis aramusubiza ngo twahawe amabwirizwa yuko tugomba gufatanya n'abayobozi b'u Rwanda ngo ko tudakwiriye kubarasa. Urumva umudamu aramubwira ati bahagarike reba icyo bakora kubuza abantu kwica, abasirikare kwica izo mpunzi. Undi amubwira ngo twahawe amabwiriza ko ntacyo tugomba gukora, ngo ahubwo tugomba gufatanya n'aba basirikare aho kubarasa. Umudamu aramubaza ati niyo bica inzirakarengane imbere y'amaso yawe? Ngo undi aramusubiza ngo yego. Ubundi buhamya bwatanzwe na Major muri izo ngabo za Australia witwa Carol Vaughan Evans, avuga ko we ngo yibuka ko yari yahageze iminsi 4 mbere y'ubwo bwicanyi gutangira, ariko ngo uko yabirebaga ngo byagaragaraga ko ntawe bashakaga aho ngaho, no kuvuga ingabo za FPR zitabashakaga aho ngaho. Ngo izo ngabo ngo zari zababwiye mbese mu buryo bugaragara yuko batifuzwa aho ngaho, ngo kandi ko nta muntu dushobora kuvura n'umwe uretse uvuye muri iyi kampu. Ukuvuga ngo nta nubwo baje ari abantu bakwiriye kuvura buri muntu wese. No mu mategeko nibuka mu byo twigishijwe, burya umuganga ni nk'umupasitori wawe cyangwa se umupadiri wumva penitensiya. Niyo umuntu aje amaze kwica abantu bamurashe akagera muri urgence, ntabwo mubaza ngo ese bakurashe ari uko wajyaga kwiba cyangwa se wari wafashe umukobwa cyangwa wowe ubona umuntu uje ukagomba kumuvura, ntabwo utoranya. Ariko abangaba barababwiye ngo oya, ntabwo muri bubavure, muravura umuntu uvuye muri inkambi. Avuga ko ngo mbese abo basirikare bose bari bafite ubukana bugaragara cyane, kandi ngo bavuga yuko ngo bari bwice buri muntu wese uri bube usigaye muri iyo nkambi. Ibyo ni bumwe mu buhamya bwatanzwe n'aba basirikare ba ofisiye ba Australia. Ubwo rero itariki 22 aribwo mbese wabaye nk'umunsi w'imperuka kuri abo bavandimwe b'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bari muri nkambi ya Kibeho. Nyuma ya saa 4 mu gitondo nibwo mbese ubwicanyi nyakuri bwatangiye. Abasirikare b'inkotanyi, abasirikare ba RPA ngo batangiye kurasa bakoresha intwaro z'ubwoko bwose, harimo nizo bita RPG cyangwa se za motari, bene za zindi mbese mu by'ukuri abantu bakoresha ku rugamba. Mortari zamurkiye mu Gifaransa, zamurkiye abavuga Igifaransa bazima icyo aricyo. Amagrenade RPG ubwo bayita iki Joseph? Murabona ni cya kibunda kijugunya ibintu, kiba gifite ikintu ku munwa nyine kikakijugunya kure, ikintu kibo cya bombe kijya kikagitera, ariko ari imbunda itwara mu ntoki. Yes. Hamwe rero ntuza naza mbese imbunda zose ziri automatic barazikoresheje uwo munsi. Barasa abantu badafite imbunda mu by'ukuri. Barasa abantu badafite imbunda. Kabone nubwo nyuma yaho haje kuba guhimba ngo nabo ngo bagiye babarasaho, ariko ibintu bidafite gihamya na gatoya. Nkubwire rero Joseph nyine uko nuguhimba, kuko niyo haza kugwa umusirikare umwe w'inkotanyi, ubwo baba n'umurambo we baba barawushyize ku gasozi kugira ngo abaturiste ndetse n'abandi bantu bose baze bawubone. Nta n'umuntu n'umwe no muri iriya raporo uri butuciremo mu magambo avunaguye, uraza kubona ko batavuga umubare w'abantu bo bavuga ngo bariya nibo batangiye kurasa, ariko ntibavuga niba hari umusirikare w'inkotanyi warashwe cyangwa waguye muri uko kuraswa. Ni ibintu rero by'ibihimbano. Ubwo rero biriwe barasa mu ijoro rya 22 rishyira mu itariki 23 wa mwuga nawo w'ako gatsiko bize
twakomeje kuvuga watangiye mu ntambara ya FPR itariki ya mbere y'ukwa 10/10 buri teka yo guhisha ibimenyetso abo bishe barabahamba bagahisha imirambo cyangwa se bakayitwika. Urumva batangiye muri iryo joro ry'itariki 22 mbese guhamba imirambo. Itariki 23 nibwo aba basirikare mbese n'abaganga bo muri batayo y'aba Australian batangiye mbese kubara imirambo. Bo bakavuga ko babaze imirambo 4,200, hanyuma bakaza guhagarikwa n'abasirikare b'inkotanyi n'abasirikare ba RPA. Bavuga ko hari imirambo hagati ya 400 na 500 mbese batashoboye kubona, kuko urumva bo bari abasirikare b'inkotanyi bari batangiye muri iryo joro ryose kuza guhamba. Ibindi ngira ngo byo wenda turaza no kubivugaho, wenda Musonera arabindusha araza kugira icyo abivugaho. Bari abantu bitwa ba Emmanuel Gasana, ba Nyamvumba, sibwo bwa mbere bakoraga ibyo ngibyo, bakoraga umurimo mbese wo gutunda abantu bo bishe bakajya kubajugunya mu mashyamba ya za Nyungwe. Buriya Nyungwe n'Akagera huzuyemo Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi tutazigera tumenya n'umubare wabo, kubera ako kazi k'abo bantu bakoragaho kujya guhishayo iyo mirambo. Urumva rero iyo 400-500 bavuga aba Australian batabonye, ubwo harimo iyo ngiyo igomba kuba bari batabye cyangwa se bagiye baraye amajoro bajya kujugunya ahandi. Hari amakamyo mbibutse gatoya, amakamyo yapakiraga imirambo bayitwara muri Nyungwe, indi bayitwara mu Kagera. Itariki 23 mwibuke ko Minisitiri Sendashonga ariwe wari Minisitiri wa Interior, mu Kinyarwanda nyibutsa Joseph Babyitiki, Minisitiri wa Interior babyitaga kera amajyambere ya komine. Musonera uranyumva? Minisitiri wa Interior ubwo ba Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Urumva niwe mu by'ukuri wagombaga gukurikirana ibyo bintu byose. Ndaza kugira n'ibindi nongeraho kuri Sendashonga. Noneho agerageza ubwo ni itariki, ubwo ejo umunsi washize 22 nibwo inkotanyi ziriwe zica zirara zitaba imirambo. Itariki 23 nibwo Minisitiri Sendashonga yagerageje kujya Kibeho, abasore baramuhagarika mu nzira bamuza kugera Kibeho. Tekereza, ni minisitiri, nibyo nababwiraga ngo hari leta na leta, hariho leta yayindi igaragara, kandi ubwo Sendashonga we yabarirwaga muri FPR, ntabwo we yari no muri kategori nk'iyaba Twagiramungu, we yabarirwaga muri FPR. Kusobanura neza abo basore barabasirikare bataza kugira ngo wenda n'abasivili n'abasirikare n'abasirikare inkotanyi y'abasirikare baba DMI. Ubwo Musonera n'aba DMI bagomba kuba baramuhagaritse, kandi urumva ko nta muntu watinyuka guhagarika minisitiri. Ubwo bagombye kuvugira ku byombo, ubwo babaza Keke cyangwa babaza Kayumba, ubwo Kayumba abaza cyangwa se Keke babaza Kagame, arababwira ati umushenzi ni mu muhagarike, kuko nta muntu ushobora gutinyuka guhagarika minisitiri azi ingaruka zamubaho. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu kandi wo muri FPR, icyo mu by'ukuri ni ikintu cyo. Ubwo munsi itariki 23 nyuma ya saa sita nibwo Perezida Bizimungu yagiye Kibeho, ndetse ajyana n'umukuru mu rwego rwa politike wa UNAMIR. Mwibuke ko icyo gihe hari uriya witwa Sharia Khan. Nuko aho ngaho abaza ibyahabaye nabyo n'agahomamunwa, nubwo
Bizimungu yari azi ko abarirwa muri ya leta ya kabiri nahoze mvuga, ariko yakoze umurimo nawo mu by'ukuri ngira ngo yasubije amaso inyuma. nawe ugomba kuba nkatwe twese twagiye tuba muri iriya leta, ugasubiza amaso inyuma ukumva mbese ukozwe n'isoni. ahanini ababishoboye nkatwe aho bishobotse ukabisabira n'imbabazi. yahise abaza uwo muzambiya muri abo bakuru baho ngaho, ambaza ati hapfuye abantu bangahe? undi aramubwira, aba ari kumubwira umubare wa iriya batayo ya Australia yamubwiye, ni ukuvuga 4,200. arakaye cyane, aramuseka aramubwira ngo you have exaggerated, ngo urakabije cyane. ku kanya ndumva nyuma ya saa sita Perezida Bizimungu ategeka abantu ko batangira gutaburura imwe mu mvu, bavanemo imirambo. abantu bari bari aho ngaho, urumva abantu baraye bicwa, bari bamaze iminsi 2 bicwa, batangira gutaburura. rero nyuma y'uwo munsi niho government, no kuvuga ubutegetsi bwa Bizimungu, guverinoma ya Bizimungu, urumva ko umubare wategetswe na Kagame na DMI, bategeka ko umubare bagomba kuvuga ari umubare 338, ko abantu 338 aribo bapfuye. nubwo nyuma muri archive, muri archives, muri za raporo za Loni bo bavuga ko umubare w'abantu bapfuye ugomba kuba ari 2,000. itariki 24 z'ukwa kane ibiro ya Loni Integrated Operational Center niko bayitaga, Joseph sinzi ko nayisobanura, ko naka office kari kashinzwe mbese gukurikirana no guhuza ibikorwa ibyo ngibyo byose bijyanye no gukinga amakambi y'impunzi. IOC, Integrated Operational Center, kavuga ko abantu ibihumbi bya bindi ukunda kuvuga. rero Joseph, urabona ko umwuga watangiye kera byo gutekinika imibare. bavuga ngo ko abantu 145 228 ngo bari bageze muri prefecture ya Butare, ngo bava muri izo kambi. ariko nyuma umubare baza kuhindura, baravuga ngo ni 60,177. abantu 60,177. ubwo ukibaza ngo abandi bagiye hehe? hari abandi izindi nzobere, abantu banditse ibitabo, kubera ko nta kundi, nta kuri kwa Kibeho ntikwigeze kuvugwa. nta muntu ushobora kuba yagenda ngo avuge ati twarabaruye neza, dore umubare n'uyu nguyu. abantu nk'aba Gerard Prunier, abantu nk'aba Alexander Forge bandikiraga Human Rights Watch n'abandi, bavuga ko hafi 20,000 n'ibihumbi 30 byapfuye nyuma ya Kibeho. icyo batazi kandi dufitiye ubuhamya nuko n'ubundi amabwiriza yari yatanzwe ko nabo ngabo bazacika ku 10 Kibeho. DMI igomba kuzabakurikirana aho bagiye kugeza kuri secteur hose, ikazabikirayo. ni nk'uko mu biriya twavuze bya raporo ya Gensoni, Joseph na Jonathan, abantu basigaye hari ahantu hose muri ariya makomini yose 41 n'izindi 9 abo Gensoni yavugaga, DMI yasubiyeyo, hafi bose baragenda barabica, kubera ko bavugaga ko babareze, bakabarega kuri uwo muzungu, ibintu byabo bigasakara. urumva ari n'abangaba bacitse ku 10 uwo munsi ikibeho, bo baticiye mu inkambi. DMI yarabakurikiranye ibicira mu masiteri, mu mago yabo aho bahungiye. ikindi nagira ngo nongereho nuko ubwa muri ibyo bihe Sendashonga yari yasabye kubaho enquête, international inquiry, ariko Kagame yaramumijije ishokoro. ibi ndabyibuka neza kubera ko mbahe kimwe mu bintu byonzi byabaye muri icyo gihe. mu nama twarimo tuganira kuri ibyo byabaye Kibeho, mbona umwe muri abo ngabo
witwa Joseph Karemera, icyo gihe ngira ngo yari minisitiri, sinibuka niba yari minisitiri w'ubuzima cyangwa yari ubuzima cyangwa se wa enseignement cyangwa uburezi sinibuka neza, ariko icyo gihe yari akomeye cyane, nawe yitaga ngo ni senior minister, mbese ko ari minisitiri urenze abandi, kandi koko yari akomeye kurusha abo ba minisitiri b'abahutu, akomeye muri kurusha ba minisitiri bamwe b'abatutsi barimo, cyane cyane nk'abo bakomokaga muri za TR bakuriye mu Rwanda, anakomeye Twagiramungu, anakomeye kurusha n'abo ngabo bose n'aba Kanyarengwe, nubwo bari ari abantu byitwa ngo bamuri hejuru. Aza muri iyo nama mbona yishima, azamura amajwi arakaye cyane, avuga ngo can you imagine ngo Sendashonga ngo uzi ko maze guhinduka igipingamizi, ngo kuba atinyuka akavuga ngo habeho international inquiry. Urumva rero ubwo uwo tohoza mpuzamahanga, ngo gutinyuka kuvuga ngo habeho itohoza mpuzamahanga, ngo habe itohoza mpuzamahanga. Aho niko namenye nyine ko Kagame ibyo bya Sendashonga, uretse ko babonye umuriro kuko ari byari ibintu byasakaye muri Loni, muri press hanze, nta kuntu bari kubihungira kure, bagombaga gukora ikintu nibura cyapfa kugaragaza yuko bashyizeho iryo tohoza. Niyo mpamvu rero icyo kintu bagikoze. Ngira ngo aho ngaho naba nkusubiza ijambo Joseph kugira ngo uvuge kuri iryo tohoza, uretse ko icyo navuga nuko muri iyo nama umugambi wari wafashwe nuko iryo tohoza tubyemera, ariko Christine Mutoni yari direcap wa Jacques Bihozagara niwe wari minisitiri wa rehabilitation, hanyuma kandi akaba yari umukada ukomeye cyane muri FPR, kandi akaba yari n'umujuriste. Ubwo rero twumvaga inyungu za FPR ziroke, niko Christine Mutoni yaje kuza muri iryo tohoza. Ubwo nabangusubiza ijambo Joseph. Urakoze cyane Toje. Noneho ushaka wese kumenya uko amavuna amavuko y'iyo enquête y'iryo tohoza Sendashonga yari yasabye, bakamureba nabi cyane, bakamwita igipingamizi, ariko rero amahanga yose yari yashakuje, amahanga yari yerekanye amashusho ateye ubwoba, ateye agahinda, y'abana bari base, y'abagore bapfuye n'impinja bazihagatiye, ibintu byari biteye agahinda. Nanjye ubwanjye nabyiboneye amashusho nayabonye yarateye ubwoba. Hagati aho rero leta ya Kigali bigaragara ko yateguye ibyo bintu, kubera ko uko kujya kurasa bakoresha imbunda zikomeye cyane za rutura, barasa abaturage basanzwe bagwiriyemo abagore, abakecuru n'abana n'abasaza, kugira ngo bakore ibyo rwose ni ibintu mu by'ukuri bari bagambiriye bigaragara, kuko ari Loni ari na leta yikoragaho ikintu cy'igitutu, yarokejeho igitutu rwose, kandi barabyemeye, umuryango mpuzamahanga warabyemeye, bari washyira mu uburyo bwo gufunga izo nkambi, barabyemeranyijwe rwose. Ari ibintu byagomba kurenza ukwezi kwa 12 1994, bigenda bitinda gato kubera kubura logistique, kubura amakamyo, kubura n'ibiki byose, ariko bari babikora mu by'ukuri bigaragara yuko nta ngorane zihari. Kuba rero baragiye bakagota iyo nkambi bakarasa no mu baturage, nyine birumvikana yuko hari izindi mpamvu zitagize aho zihuriye n'umutekano w'igihugu wari wabuze, nk'uko baje kugenda bagerageza kubikwiza, ariko ku bintu benshi batemera. Umuntu rero yabikura he amavuna amaboko y'iyo enquête? Yareba nk'ibaruwa wari umunyamabanga mukuru wa Loni icyo gihe Boutros Ghali yandikiye perezida w'akanama k'umutekano ka Loni tariki ya 19 z'ukwa gatanu umwaka wa 1995, ni ukuvuga nta n'ukwezi kurashira izo masakre zibaye. Yamugejejeho raporo nyine y'iyo enquête, ariko yibutsa nuko iyo raporo nyine yaje gukorwa naho byaturutse.
ibutsa yuko byakozwe ku busabe bisabwe na perezida w'igihugu Bizimungu tariki ya 27 z'ukwa kane umwaka wa 1995 ni ukuvuga hashize iminsi 5 gusa ubwo bwicanyi ndengakamere bukiye bubaye. Nuko yandikira Loni noneho akanama ka security, conseil de sécurité, akanama k'umutekano ka Loni nako kavuga ko rwose icyo cyemezo cya leta y'u Rwanda ari cyiza, ko ubwo bufasha leta ibasaba babubaha kugira ngo hajyeho komisiyo, hajyeho akanama kitohoza ngo kwigenga, independent inquiry, kagizwe n'umuryango w'abibumbye, kagizwe n'abaturuka mu bindi bihugu naza kwereka bari bakageze mu by'ukuri, ngo kerekane nyine uko ibyo bintu byagenze, icyabiteye, uko byagenze, abishwe uko bingana birumvikana. Noneho kabigeze ku muryango w'abibumbye banarebe nyine uruhare rwa buri wese, ari uruhare rwa RPA, no kuvuga ingabo za FPR, barebe n'uruhare rwa UNAMIR yari ishinzwe kurinda abaturage ikaba itarabashije kubarinda. Ngo ako kanama nk'uko iyo baruwa ya Boutros Ghali, ya Secretary General Boutros Ghali yavuga ko ako kanama ngo kigenga, the Independent International Commission of Inquiry, ngo katangiye imirimo yako, wari wabivuze Theogene, katangira imirimo yako tariki ya 8 z'ukwa 5 1995, ngo kayirangiza tariki ya 18 z'ukwa 5 1995, no kuvuga iminsi 10 gusa. Uwo munsi nyine karangije raporo gahita kabitangariza hamwe i Kigali, biba inkuru kimwe nyine vugo Kigali. Nuko noneho n'umunyamabanga mukuru nyine umunsi wakurikiyeho nawe yandikira Loni ati, ndetse abitangariza n'ibinyamakuru mpuzamahanga. Iyo raporo rero yari iteye ite? Iyo raporo yari igizwe nako yari yarakozwe nande, ni bande bari barashinzwe kujya kureba ayo mahano y'ikibeho? Bari barakoze akanama ngo kagomba, nk'uko yari yabisabye perezida wa Pasiteri Bizimungu, hagomba kujyamo abantu abakora itohoza, nuko bankete abakora iryo perereza, iryo tohoza bakomoka mu Bubiligi, muri Canada, mu Bufaransa, mu Budage, muri Hollande, mu muryango w'abibumbye no muri OUA, Organisation de l'Unité Africaine, Organisation of African Unity, OUA. Abose ngo bakakora akanama hamwe bafatanyije na leta y'u Rwanda, noneho bagakora nyine akanama kuri iryo tohoza. Perezida rero Bizimungu ubwe niwe wagahaye umukoro, terme de référence, kuvuga ni ibihe bibazo bagomba gusubiza. Ni perezida Bizimungu ubwo wavuze ibyo bibazo, niwe wavuze ati, ngiye ibibazo mugomba gusubiza, ibyo bibazo turarira mu kanya nitumara kubona nyine ari bageza ku kanama. Ako kanama kari kagizwe nande? Kari kagizwe na witwa Marc Brisset Foucault, wari umuprocureur ukomoka mu Faransa, kagizwe n'uwitwa Bernard Dussault, wari umudiplomate ukomoka muri Canada, kagizwe n'uwitwa Cohen de Fritter, wari umwarimu wigisha amategeko mpuzamahanga ukomoka mu Bubiligi, kagizwe n'uwitwa Karl Friedner w'umudiplomate ukomoka mu Budage, kagizwe n'uwitwa Ataul Karim nawe umudiplomate ukomoka mu muryango w'abibumbye, muri za organisation zigize umuryango w'abibumbye, kagizwe n'uwitwa Dr Ashraf Khan, umuntu forensic pathologist, ubundi n'umuntu médecin légal, ubundi n'umuntu. Noneho kabigeze ku muryango w'abibumbye banarebe nyine uruhare rwa buri wese, ari uruhare rwa RPA, no kuvuga ingabo za FPR, barebe n'uruhare rwa UNAMIR yari ishinzwe kurinda abaturage ikaba itarabashije kubarinda. Ngo ako kanama nk'uko iyo baruwa ya Boutros Ghali, ya Secretary General Boutros Ghali yavuga ko ako kanama ngo kigenga, the Independent International Commission of Inquiry, ngo katangiye imirimo yako, wari wabivuze Theogene, katangira imirimo yako tariki ya 8 z'ukwa 5 1995,
ngo kayirangiza tariki ya 18 z'uko kwa gatanu 1995 kuvuga iminsi 10 gusa. Uwo munsi nyine karangije raporo gahita kabitangariza hamwe Kigali, biba inkuru kigomo nyine vugo Kigali. Nuko noneho n'umunyamabanga mukuru nyine umunsi wakurikiyeho nawe yandikira Loni ati ndetse abitangariza n'ibinyamakuru mpuzamahanga. Iyo raporo rero yari iteye iyo raporo yari igizwe nako yarakozwe nande, ni bande bari barashinzwe kujya kureba ayo mahano y'ikibeho. Bari barakoze akanama ngo kagomba nkuko yari yabisabye Perezida Pasteur Bizimungu, hagomba kujyamo abantu abakora itohoza nuko bankete abakora iryo perereza iryo tohoza bakomoka mu Bubiligi, muri Canada, mu Bufaransa, mu Budage, muri Hollande, mu muryango w'abibumbye no muri OUA, uriya Organisation de l'Unité Africaine, Organisation of African Unity, OUA. Abo bose ngo bakakora akanama hamwe bafatanyije na leta y'u Rwanda. Noneho bagakora nyine akanama kakora iryo tohoza. Perezida rero Bizimungu ubwe niwe wagahaye umukoro terme de référence kuvuga ni ibihe bibazo bagomba gusubiza. Ni Perezida Bizimungu ubwo wavuze ibyo bibazo, niwe wavuze ati ngiye ibibazo mugomba gusubiza, ibyo bibazo turareba mu kanya nitumara kubona nyine barageza ku kanama. Ako kanama kari kagizwe nande? Kari kagizwe na witwa Marc Brisset Foucault, wari mu procureur ukomoka mu France, kagizwe n'uwitwa Bernard Dussault wari umudiplomate ukomoka muri Canada, kagizwe n'uwitwa Cohen de Fritter wari umwarimu wigisha amategeko mpuzamahanga ukomoka mu Bubiligi, kagizwe n'uwitwa Karl Friedner w'umudiplomate ukomoka mu Budage, kagizwe n'uwitwa Ataul Karim nawe umudiplomate ukomoka mu muryango w'abibumbye muri za organisation zigize umuryango w'abibumbye, kagizwe n'uwitwa Dr Ashraf Khan umuntu forensic pathologist, ubundi ni médecin légal, ubundi ni umuntu ureba ibikomere biri nko ku murambo akamenya wenda inkomoko yabyo, ibyo bita médecin légal mu cyongereza mu gifaransa. Yakomokaga muri Grande Bretagne no kuva mu Bwongereza. Noneho harimo na Maurice Nieberg yari umunyamategeko ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbonye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaragiyemo kandi Bizimungu zo ntabwo mubo yari yasabye zavugwaga. Harimo Colonel Major Abdelaziz Skik ngo wari umu expert wa muri impuguke mu gisirikare akorwa na mu muryango w'ubumwe bwa Afurika OOAU. Hari Madame Christine Mutoni wari umuloya, wari umunyamategeko ukomoka muri Leta y'u Rwanda. Theogene yamuvuze mu kanya ko yari nyine yaragiye gufasha gutekinika mu rwego rw'amategeko, akaba icyo gihe yari directeur wa cabinet wabihozagara nyine wari ushinzwe itahuka ry'impunzi no kuzisubiza mu byazo no kuzifasha nyine gutangira ubuzima busanzwe. Mu wanyuma hari witwa Ernest Wesselius wari umuprosecutor, wari umushinjacyaha ukomoka mu gihugu cy'Ubuholandi. Ako kanama karangije nyine gushyirwaho, bamaze gushyiraho ayo mazina nyine y'abakagize, barateranye abakagize bitoranyamo ku bwumvikane ubayobora, ni ukuvuga perezida wako. Bahitamo Colonel Major Skik aba perezida, uwo Monsieur Dussault witwa Monsieur Dussault aba vice perezida bamwungirije, Bwana Wesselius aba umunyamabanga ndetse n'umuvugizi w'akanama. Ako kanama kandi bagahaye abantu bagafasha bandi barenze nyine abakagize. Hari nk'uwitwa Monsieur Claude Cozar wari umuprocureur, wari umushinjacyaha ukomoka mu Bufaransa. Monsieur Ron Newman wari umukriminologe, umuntu nyine ufite ubumenyi mu byerekeye ibyaha bikomeye nk'ubwicanyi, ukomoka muri Canada. Hakaba na Monsieur Jan Wilken nawe wari umukriminologist
criminologue ni ukuvuga umuntu w'inzobere cyane mu byerekeye kumenya ibyaha bikomeye birimo nk'ubwicanyi, ni ukomoka mu Buholandi. Mu bandi kandi bari bunganiye ku kanama bagafasha, harimo abakozi bo muri za minisiteri zinyuranye zo muri leta yari iyobowe na Bizimungu Pasiteri na Twagiramungu Faustine, ariko mu by'ukuri iyobowe na Kagame nyine nk'uko mugenzi wacu Theogene uzi ibyo avuga neza kuko yari akomeye muri myanya yo hejuru nk'uko yabivuze. Abo rero bose urumva ko bari buzuye muri ako kanama, ku buryo ako kanama mu by'ukuri iyo urebye imyanzuro yako ni nk'ibyo FPR yavugaga, uvuga nyine ko habayeho kwivuna umwanzi, ko harimo abarasa muri kambi, noneho abantu nyine bari babangamiwe cyane bakarohamwe bya bitwaro bikomeye cyane, bakarasa amabombe, bakarasa za muruki, bakarasa za RPGs, bakarasa n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Niko uriya ku kanama kabigenje kavuga kati rwose kati bariya basirikare ba FPR ntabwo bari bamenya akazi neza, batunguwe wenda bagira icyo kintu cy'ubwoba, barasa mu baturage nyine. Conclusion mu by'ukuri imyanzuro yabaye imyanzuro nyine nk'uko Kagame yari kuba yayifuje. Ikindi cyo igitangaza kibaye kiye ko ababikoze niho bari bakinahari, nk'uko banyonze raporo ya Gesoni yavuga ko hari ibikorwa bigaragaza ko ari jenoside, ndetse byatumaga n'abaturage batinya wenda kuva mu byabo, kuko byose makuru y'abicwa ku misozi yabageragaho. Ibyo byose byakorwaga kandi byarikomeje gukorwa ko batari babizi nyine bakabinyonga. Birumvikana yuko nako kanama kagiyeho na bamwe ndumva bavuze na wa mugabo wundi wategekaga ibikorwa byose bya ONU witwa Kane, niwe wa mbere wari we waneguye cyane bikomeye iyo enquete ya Gesoni. Birumvikana yuko urwishe abanyarwanda rwari rukiri aho ngaho mu Rwanda. Abo bose bari baranyonze raporo ya Gesoni, bakoze ako kazi kabo nyine ko gutuma n'abakora enquete ubwayo batagira ubwisanzure, bakora ku mwanya mutoya cyane ungana urwara w'iminsi 10 bagomba gusubiza, kandi babikorwa ku busabe bwa Perezida Bizimungu, bagomba no gusubiza ibyo yababajije. Mu bibazo rero byari bine bababazaga, harimo ngo niye context, ni ibintu byari bimeze gute, ngo ibintu byari bimeze gute ngo mu gihe hafatwaga icyemezo cyo gufunga ayo makambi, by'umwihariko inkambi nibutse ko inkambi zari 38 z'abavanywe mu byabo, ariko icyo gihe hari hasigaye 8 gusa. Ngo rero ni muri iyo context ngo habaye gufata icyemezo cyo ku yandi magambo bavuga ko nyine iyo nkambi yagomba gufungwa ngo kubera ko yuzuyemo interahamwe n'abakozwe jenoside, niko Rehema yaragiye kwiza. Ntabavuga yuko bari babuzemo, ariko simpamye yuko cyari ikibazo kinini cyane cyatuma ajya kurasa abaturage baguyemo abagore, abana n'abasaza. Ngo niyo context byaturutse kugira ngo nyine hafatwe icyo cyemezo cyo gufunga izo nkambi, kandi iyo cyemezo cyari cyemejwe, cyari cyo cyenakurwa mu nakuganira gato Joseph. Yego Jonathan. Mbere yuko ukomeza ndagira ngo nibutse abatwumva ko mbere yuko izi nkambi cyangwa se iyi nkambi ya Kibeho iraswa ikabari abantu bose, hari hagati ya RPA na UNAMIR hari Samukaka n'uriya General Henry Anyedoho wari uwungirije wari uyoboye UNAMIR ya kabiri, ko batuye iyi nkambi. Bamaze kuyisura bumvikana ko hagomba kuraswa iyi nkambi hakoreshejwe ibikoresho byose bishoboka. Yego. Nicyo nagira ngo nkunganireho batagira byatuguranye. Urakoze cyane. Komeza. Ikibazo rero ngo byose ngo byateze gute ikibazo cya mbere nyine Bizimungu yari yashyizeho muri uwo mukoro ngo bagomba gusubiza muri iyo terme de référence, ngo nyine ni muri iyo context byari byagenze gute kugira ngo nyine hafatwe icyemezo cyo kufunga ayo makambi, ngo by'umwihariko inkambi ya Kibeho. Ikibazo cya kabiri ngo cyagomba gusubizwa n'aho kanama, ngo by'umwihariko ngo ni iyi information n'ayahe makuru ku byerekeye militia, ni ukuvuga abantu bitwaje intwaro bari aho ngaho muri nkambi,
ngo ni izihe information ngo zari available, ni ukuvuga ko ni izihe information zari zaragiye ahagaragara, aya makuru kuri izo nterahamwe zari mu ikambi imbere, aya makuru yaragaragaye ate? Ikisubizo nako ikibazo cya gatatu ako kanama kagomba gusubiza ngo mbere yo gukora mbere yo gufunga ayo makambi, ngo mbese ngo guverinoma ni leta ngo yaba yarabanje kugisha inama ngo various partners, ngo abafatanyabikorwa banyuranye nyine barebwa n'icyo kibazo. Ni ubundi icyo kintu cyari cyo gusubiza. Ikibazo cya kane aricyo cya nyuma nyine cy'umukoro cya terme de reference nyine bizubungu yabazaga ngo ese ngo closure operations nyine ngo ese ngo ibikorwa byo gufunga ayo makambi ngo byabaga byari bigamije ngo terminate, no kuvuga kwica, gukuraho igice kimwe cy'abantu ngo by'umwihariko abo mu bwoko buntu, ntabwo yavuze ubwo ariko ikibazo cyane gusa. Rero mu ibyo bibazo yabazaga nka mwarimu byanashubijwe nyine nk'uko yabyifuzaga, bavuga yuko nta gihamya, niko iyo raporo iragiza nyine ivuga ngo nta gihamya ngo zuko ngo ibyo bintu byabaye ngo bifite aho bihuriye no kwibasira abantu bo mu bwoko ubu n'ubu. Nagira ngo rero wenda sinzi niba twafata akaruhuko gatoya cyangwa niba twakomeza. Nagiye ubundi ijambo ndariha Theogene cyangwa se niwe ugena niba tufata ikiruhuko, ariko hagati aho ngaho niba hari icyo mufite mwakongeraho kuri ibyo maze kuvuga, mwacyongeraho noneho tukareba ibyakurikiyeho nyuma y'ikibeho, byakurikiyeho nyuma y'ikibeho, tukabibaza cyane cyane mugenzi wacu Theogene. Niwe ijambo niwe warifata ntekereza. Urakoze Joseph, ntabwo dusigaje igihe kinini, reka tugerageza twiyuhakuya turebe ko yego twarangiza ikiganiro, uretse ko wenda tuzagisubiramo kuri bimwe wenda abantu bazagenda batubaza kugira ngo dushobore kuko ni ikiganiro kishingiye ku mateka agoranye kandi avuga ku mfu z'abantu. Icyo nagira ngo nongere ku byo wari umaze kuvuga n'ibyo Musonera akwibukijeho, nuko ibi bintu byari byaraganiriweho byo gukinga Kibeho, byari byaraganiriweho mbere hagati ya UNAMIR n'abari abasirikare nyine ba DMI n'abo basirikare bo Musonera yarondoye muri iyo raporo. Ngira ngo barabonye ko bavugaga mbese mu nzira zimwe zo batekereje zakoreshwa ni nk'iyo nyine Musonera yaravuze, bavuze ngo gukinga inkambi hakoreshejwe uburyo ubwo ari bwo bwose. Urumva nyine uburyo ubwo ari bwo bwose ubuhe, n'ubwo ngubwo bwa za mitarayezi, bwa za RPG, bwa za motari n'ibindi uko babikoze nyine. Ikindi nyine uvuze umwarimu yabajije ategereje ko abanyeshuri bagomba kukimusubiza nk'uko abishaka, ibyo Bizimungu yari yabajije, kandi nawe nanone tubisubiremo, ntabwo ariwe wabazaga ibyo ngibyo, nawe ubwo yabazaga ibyo Kagame n'abari abasirikare bandi nyine bakuru bibyegera Kagame bagomba kuba bamubwiye ko agomba kubaza, kuko umugambi wari uwo gutsemba. Ni nayo mpamvu yagomba kubaza icyo kibazo ngo ejo bundi atazavuga ngo ariko ibyo mwakoze ko ari itsembabwoko. Yabajije ikibazo agira ngo bamusubize bamubwira ko atari itsembabwoko ryahabaye. Ibyo ntabwo turi bugisubize muri iki kiganiro, uretse ko ibyangombwa byose ubundi bijyana mu gukora definition cyangwa se definition ya genocide, ibyabaye ikibeho mu by'ukuri usanga ibyangombwa byose byuje kuba umuntu yanavuga ko ari itsembabwoko ryahabaye. Sicyo turi buganireho uyu munsi. Ubwo iyo deba nizere ko abanyarwanda bazagira igihe cyo kuyigira. Ariko rero tuvuze rero ku ngaruka, ikindi cyo nakongeraho muri iryo toza Yozefu biteye agahinda, kinababaje cyane kubona abantu bakoresha amafaranga angana atyo n'abantu b'inzobere bangana batyo, ariko kimwe mu bintu byo
biri muri ibyo bisubizo batanze mu myanzuro baravuga ngo ntibashoboye kumenya umubare w'abapfuye ngo kubera reka nkivuge mu cyongereza ngarambu mfashe kugisema Rwanda neza ngo ntabwo bashoboye kumenya fatalities abantu bapfuye cyangwa se bakomeretse ngo kubera logistics na time constraints no kuvuga ngo kubera kubura mbese imodoka ibikoresho abantu bahagije ibikoresho n'igihe gihagije bashyizwe nanjye rero kandi nibutse abantu n'indi raporo wenda tuzagira ikindi cyo turayifite igaragaza yuko mu gihe Yunamiri yabaye mu Rwanda kuva igihe cyayo kugeza igihe yatahiye muri 1996 ngira ngo mu kwezi kwa gatatu yakoresheje miliyoni 500 z'amadolari mu Rwanda nta warushaga ibikoresho Yunamiri uretse ko nabibutse ngira ngo nigeze kugusetsa Joseph ubwira ko abasirikare na DMI bari bafite ubushobozi buhanitse cyane mu kwiba imodoka za Yunamiri nanjye wanjye nk'umunyamabanga mukuru birirwaga bakaza bakazipakinga aho ngaho nanjye nkirwa ngororera nyine abagiye badufasha mu ntambara ari abagande ari abatanzania ari abanyakenya iwanjye habaga hari buri gihe hari nk'imodoka 15 z'abo basirikare bagiye kwiba nkabwira biseruka niba ari umukuru wa logistique mu gisirikare akamiza imodoka nirwa ngororera none se ko niba Yunamiri yari ikoreshaga miliyoni 500 z'amadolari zo batahaga n'u Rwanda kandi icyo gihe twari tunakennye cyane zo bari bafite amamodoka yo abantu b'abasirikare birirwaga biba bafite amahelikopteri babujijwe n'iki ibyo bikoresho bujijwe n'iki icyo gihe ninde wababwiye ngo nibarangize se mu minsi 5 mu minsi 10 ngo bahaguruke bataye ntacyo bakoze so icyo nicyo nagira ngo nongereho Joseph naho ubundi rero mu ngaruka akandi kantu hari umuntu w'umukunzi wa radiyo ihuriro uri utwumva unyoheje rwose muri uyu munota akamesaje kavuga kati icyumweru mbere y'uko haba ubwo bwicanyi bw'ikibeho abaministre Mugabo Piyo wari ushinzwe affaires sociales na Bihozagara wari ushinzwe iyo rehabilitation ngo basuye Kibeho babwira izo mpunzi ngo yuko zigomba kujya iwabo gusubira iwazo mu makomine zivukamo byanze bikunze vuba kandi ndetse baza kuvuga ngo agapfa kaburiwe n'impongo uwo mugani barawukoresha agapfa kaburiwe n'impongo hashize rero icyumweru koko izo mpongo barazishe koko naye komeza teori nshimire uwo mukunzi wa radiyo ihuriro uduhaye iyo nkuru nyuma ya Kibeho rero ibyabaye se ni ibiki mu magambo avunaguye icya mbere nuko bwa bufatanye bwo FPR yahoraga ibeshya ubufatanye hagati y'abahutu n'abatutsi gufatanya n'abandi kuyobora igihugu kunga igihugu kubaka ubumwe n'ubwiyunge mu gihugu ibyo bintu byarasandaye FPR iba irabijugunye kubera ko icyo gihe nyuma y'ibyo ngibyo ikintu cyakomeye cyane nuko Sendashonga Faustin Twagiramungu Mark Rugenera ndetse na Alex Kanyarengwe kandi mwibuke ko icyo gihe Alex Kanyarengwe yari akiri umukuru wa FPR niwe wari boss wanjye yari chairman and secretary general ariko byitwa akabaho na Patrick Mazimpaka ndetse na Denis Polisi ariko Alex Kanyarengwe biravuga nabi gerageza kureba impamvu biri gucika biracika ntabwo ndi bubone umwanya wabyo nuko byagiye kugera mu kwezi kwa 8 murabyibuka neza nibwo Sendashonga Twagiramungu Nkubito Nkuringoma nibwo bavuye muri leta mu by'ukuri birukanywe nubwo Twagiramungu we yari yasabye ko yari yavuze ko yeguye
ariko kubera ka kanyamugabo nyine ka FPR badashaka kumva ko aribo batsinzwe bavuga ko bamwirukanye. Ibyo rero byarangije icyo kintu cy'ubufatanye hagati n'agake kariho hagati ya FPR n'andi mashyaka n'abandi bantu bari bafite inyota yo kubaka igihugu bundi bushya mu magorwa yari yabayeho muri jenoside y'abatutsi. Abo ba Motere bari barakubititse barapfuye. Urumva ko habaye nyine icyo kibazo cy'uko bitagishobotse. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nuko kuba yunamira yarananiwe mbese kuba yagira icyo ikorera abanyarwanda. Icyo ngicyo mbese cyashushe nk'aho kibaye umurage mu Rwanda. Kandi urumva ko Kagame n'ako gatsiko ke babikoreye, barabisesenguye, baravuga bataba abantu koko. Kuva icyo gihe rero urumva hari impfu zari zarabaye muri FPR wenda zo amahanga atari afite uburyo yanazimenya, ariko cyane cyane bari barabonye iyo raporo ya Gersony, babona ihanurwa ry'indege, babona ibyo bintu byakibayeho uko bigenze. Kuva icyo gihe rero urumva ko Kagame yavuze ati mfite nka ceke, bene ya ceke baguha ukiyandikiraho amafaranga ushaka. Ceke yera nyine wiyandikira ibyo ushatse, ceke blanc. Urumva ko muri icyo gihe nyuma ya Kibeho hakurikiyeho ubwo bari batangiye gupanga ibigomba kuzabaho muri Kongo, icyo gihe yitwaga Zaire. Icya gatatu nuko nubwo bamwe mu mahanga ibyo bintu mbese bitabakoze neza, mbese babigaye cyane, tuvuge nka Union Europeenne, nk'Ababiligi, Abaholandi n'Abadage, bagahita bakata n'imfashanyo by'agateganyo. Ariko Abanyamerika n'Abongereza bo nk'ukuntu mbese byari byatangiye kugaragara, bo mbese wabonye babogamiye ku ruhande rwa Kagame. Urumva rero ko kuva icyo gihe ibyakurikiyeho n'ibyo twese tuzi kugeza kuri aya magingo tugihanganye nabyo, n'ibyo mu by'ukuri navuga imwe mu bintu umuntu yakwita ingaruka za Kibeho, nuko umuco wo kudahana noneho warashikamye, noneho unasakara no mu bihugu byo tuhanye imbibo, cyane cyane muri Zaire. Ikiganiro ku bijyanye n'amarorwa yabaye muri Kongo ubwo tuzagira umwanya wacyo mu byumweru biri imbere, ariko wenda ubwo nabandekeye aho ngaho nkagusubiza ijambo, wenda Musonera nawe akagira icyo atubwira mu byakurikiyeho. Urakoze cyane rwose, uvuze ukuntu nyine nyuma y'ibyo ngibyo, nyuma ya Kibeho habayeho nyine kusandara kwa bwa bufatanye bushingiye nyine ku mbaraga zari zihari za politiki, za MDR, za PSD, za PER. Buri gice cyose gifite ubwigenge buhagije, kabone nubwo hari ubwo butegetsi nyine mu butegetsi paralele bugizwe n'igisirikare cya FPR, by'umwihariko inkingi yacyo ya mwamba DMI. Kabone nubwo ibyo byari bihari, ko hari hakiri byibuze na gakeya nyine kaboneka muri abo basendashonga, muri abo Batwagiramungu, Bankubito, Bankuyingoma n'abandi baje kwitwa ibipinga, ndetse bivanze na bakanyarengwa abo ngabo bakigizwa ku mpande. Noneho Kagame n'igisirikare na DMI bagashyiraho abasimbura bumvira, b'abahutu bumvira nyine, ndetse nabo bagenda buhoro buhoro babitunganya. Hari ibyo bahise bakora ariko batakoreye rimwe wenda, ariko gake bagenda bashyiraho abumvira nyine bazi uko bareshya. Nyuma y'ibyo rero ngushimiye mugenzi wanjye Theogene, reka turebe tugana ku musozo ingingo ya nyuma. Twavuze ukuntu hahembwa bose bigaragaje muri ubwo bwicanyi bukomeye, barahembwe bikomeye, barahembwe cyane. Abigaragaje muri ubwo bwicanyi bwa Kibeho barahembwe cyane. Jonathan Musonera wagira icyo tubwiraho ukuntu nyine abo bose nyine nyuma y'uko iyo raporo ije isubiza ibibazo yabajwe mu by'ukuri
na perezida Bizimungu nawe ugomba kuba bari bamubwiye ibyo agomba kubaza nyuma yo kugira ngo nyine ibisubizwe nk'uko FPR byifuza nk'uko Kagame na DMI babyifuza. Nyuma yabyo nyine habayeho birumvikana guhemba abantu bakoze ibyo bikorwa by'ubwicanyi, ibikorwa mu by'ukuri umuntu atatinya kwita jenoside, ariko tuzabikomeza tubiharanire hazaboneke inzego zibifitiye ububasha zabikora. N'ibyo iyo bitanemerewe n'uyu munsi, ariko abantu bashobora gukomeza kubihatanira. Musoni rero watubwira muri makeya ukuntu abo bose bakoze ayo mahano bahembwe? Urakoze bwana Joseph, urakoze nawe bwana Dr. Theogene kuri mutugejejeho kuri iki gice cyo hejuru. Noneho reka rero turebe inyuma y'irimbuka rya Kibeho cyangwa se irimbuka ry'impunzi zari ziri mu nkambi ya Kibeho, ese byagenze bite? Uko byagenze rero ni uko Kagame yahise afata umwanya wo kuba chairman wa RPF. Icyo gihe wari uyobowe na bwana Alex Kanyarengwe, amwigizayo ndetse biranazamuka kugera mu 2000 aribwo yigizagayo perezida Bizimungu. Rero aka gatsiko nahoze mvuga haruguru kari kayoboye igisirikare kagororewe iki nyuma y'ubu bwicanyi. Nyuma y'uko Kagame amaze kuba chairman, abagororewe rero reka duhere kuri Kayumba Nyamwasa, yahise agirwa ava kuri colonel agirwa lieutenant general, aba n'umukuru w'ingabo chief of staff. Nyuma rero yaje no guhindurirwa umwanya ayobora urwego rukuru rw'igihugu rw'iperereza, National Security Service, arirwo NSS. Noneho Karenzi Karaki wari muri DMI nawe yaje nawe kuzamurwa mu ntera agirwa lieutenant general, nyuma ajya kuba uwungirije ingabo za UN Peacekeeping muri Darfur. Nyuma yaho yaje kugaruka nawe aba umuyobozi wa NSS. Uwitwa Emmanuel Gasana ubu ngubu akaba ari nawe mukuru wa polisi y'igihugu nkuru, yagororewe kuba umukuru mbega wa polisi, ashyirwa ku mwanya wa general. Colonel Patrick Nyamvumba nawe yagizwe lieutenant general, agirwa umukuru w'umutwe w'ingabo za UN Peacekeeping i Darfur, ngira ngo niwe wasimbuye Keke Karenzi Karaki. Ubu ngubu akaba ari we mukuru w'ingabo za RDF. Icyo gihe nanone Jacques Nziza yagororewe bikomeye kuyobora DMI, akaba uyu nguyu General Jacques Nziza akaba ari n'umutoni cyane ukomeye kwa utinywa cyane na buri wese, haba mu nzego zose z'igisirikare cyangwa z'igihugu cyangwa se mu baturage bamuzi, kubera kutagira imbebya mu kwica. Uyu noneho mu bayoboye biriya bitero bari bagizwe na Colonel Bingira Fred ndetse na Murokore. Colonel Bingira yarazamuwe ashyirwa ku rwego rwa lieutenant general. Noneho ngira ngo hagana muri 1996 yaje gushinjwa kwica ziriya mpunzi z'abahutu za Kibeho. Mwumve agahomamunwa mu ikinamico rya Kigali. Baza kumushinga noneho muri iryo kinamico rya kariya gatsiko kabari abasirikare bakuru baje kuvuga ngo ahawe igihano cyo kwishyura amadolari angana na 30. Namwe mwumve ukuntu ibintu ari agahomamunwa. Amaze kugororerwa kuba lieutenant general kubera ko yishe abantu. Noneho mu ikinamico cyane ry'aka gatsiko k'abo basirikare bavuga ngo ahawe igihano cyo kwishyura amadolari 30. Ubu noneho akaba yaragororewe kuyobora reserve forces, donc ingabo zavuye
bavuye mu gisirikare bavuye mu gisirikare. noneho uyu murokore yagororewe kuba generali majoro. noneho tugaruke kuri aya mashami yandi y'abari bagize DMI, harimo Dani Munyuza nawe wagororewe kuba koroneri, ahabwa kuba director of internal intelligence, donc kuba umuyobozi w'ishami ry'iperereza ryo hanze. ubu ngubu akaba ari deputy chief of police, akaba ari ukuriye mbega wungirije Gasana mu bikorwa bya polisi, akaba ashinzwe operasiyo zose zikorwa mu gihugu za polisi, ziriya mwumva inyinshi zo kugonga abantu n'amamodoka, izindi zo kurasa abantu, ni Dani Munyuza na Gasana babikuriye. noneho Rwahama rero we yaje kugororerwa kuba koroneri, ndibutse ko yanayoboye military police, ubu akaba yaravanywe mu ngabo ariko bya nyirarureshwa kubera ko bagikoreshwa mu bikorwa bitandukanye mu gihugu n'ibyo Kagame abashaka, harimo n'ubwicanyi bwimbitse cyane mu buryo butagaragara, kandi bigaragara ko yavanywe mu gisirikare. aha rero nihuse ndagira ngo murebe neza aka gatsiko kose k'aba basirikare bakuru kugororerwa amapeti n'imyanya yo hejuru kubera ko barimbuye impunzi z'abahutu zariho mu nkambi, ndetse n'abandi banyarwanda benshi mu byo tuzagenda tugarukaho mu biganiro bizagenda bikurikirana, tugaragaza ibikorwa by'abo bantu kuko bagumye kuri iyi myanya, nk'uko umuhuzabikorwa mukuru wacu yabivuze atubwira ko harimo tutavuzemo Kabarebe cyangwa na Charles Kayonga. byose tuzagenda tubigarukaho. icyo ndagira ngo gusa bereke nuko aka gatsiko kose ari agatsiko k'abatutsi bavuye Uganda, aribo bari kuri uyu mutwe cyangwa se kuri ibi bikorwa byose by'ubwicanyi kuva RPF cyangwa se RPA iteye u Rwanda mu 1990. aba nibo bose muzabona bagiye bagaruka no muri ibi bikorwa byose na nyuma ya 1994. nkaba ngira ngo wenda kubera iminota dufite mikeya mbe nasaba wenda umuhuzabikorwa aduhe conclusion y'iki kiganiro kugira ngo tutaza gucikanwa. ndabona dusigaje iminota itarenze 10. nibyo Jonathan, kuko amasaha aragiye. Theo wadukorera conclusion, wavuga imyanzuro y'ikino kiganiro kiremereye kidashobora kuvuga mu masaha 2 gusa, tuzagenda tugarukaho ibice bimwe na bimwe. Conclusion yihe, umwanzuro n'uwuhe Theo? murakoze Joseph, murakoze Jonathan kutubwira nyine uko abicanyi muri leta ya Kagame bagomba kugororerwa, kandi niko byagenze, nibyo byaranze ubutegetsi bw'igitugu bushingiye nyine ku gatsiko. nk'ukuntu bivuze musonera, abo bantu bagize aka gatsiko kakomeje gukora amarorwa mu Rwanda, urabona nyine ko ari abatutsi bose bakomoka, bari impunzi muri Uganda. cyane rero byo kugororerwa, ngira ngo abagororewe bihebuje ni abagize uruhare nk'ukuntu wari ubivuze ubikomejeho, nabyo reka mbivuge. murabona James Kabarebe na Charles Kayonga. James Kabarebe na Charles Kayonga bagize uruhare rukomeye cyane mu ihanurwa ry'indege. urabona ko James Kabarebe yagororewe cyane ko yagize n'uruhare rukomeye cyane mu bwicanyi bwabaye muri Congo. uzi ko yabaye umukuru w'ingabo, Chief of Defense Forces, ubu ngubu akaba ari Ministre w'ingabo. Charles Kayonga muzi ko yagororewe, yabaye Chief of Staff
wa arme aza kugororerwa kuba nawe umukuru w'ingabo chief of defense forces uretse ko nawe yageze akagira nk'ukuntu bisanzwe yagize ibibazo ubu ngubu bakaba barabaye bamwigijeyo ari mu ambasaderi mu Bushinwa ariko uretse ko no kuba ambasaderi ntabwo ari bibi cyane ntabwo ari igihano ariko urumva ko abantu bagize uruhare rukomeye cyane mu bikorwa by'ubwicanyi cyane nk'icyo cyo guhanura indege nabo ni mu bagororewe cyane kandi bamuhora iruhande. Ikindi ni uko undi mu bantu bavugwa nyine bagize uruhare cyane muri DMI mu ihanurwa ry'indege witwa Charles Karamba, nimuza kureba kuri website ya Ministry y'ingabo. Charles Karamba ubu ngubu ubu niwe mukuru wa Air Force, Charles Karamba ari kuri sende yakoreraga Kayumba. Raporo ze izo zose zirimo zari kuneka nyine uburyo ihanurwa ry'indege rigomba kuzaba zageraga kwa Kayumba. Charles Kayamba nawe ubu baramugororeye ni Major General, ni umukuru wa Air Force. Ibyo rero ni ibintu urumva ko abo bantu bose uko umusonero yari abavuze twongeyemo nabo ni abantu nyine bari impunzi muri Uganda. Mu gusaza rero umuntu yavuga iki? Ibintu bibiri gusa kuko ibindi tuzabisubiramo. Icya mbere ni uko impunity, cya kintu cyo twavuze cya impunity cyahawe intebe iracikama, kubera ko nka bya bindi wa mugani w'abanyarwanda bavuga ngo ntawe uvuna umuheha ngo bamuhundi. Mu butegetsi bwa Kagame n'ako gatsiko k'abatutsi akoresha mu gisirikare cyane cyane noneho na DMI, abo bantu bose akoresha urumva ko ubwo bavuna umuheha akabongera indi myinshi. Kubera iki? Kubera ko nawe mu by'ukuri ateye nkabo. Nubwo ibyo bikorwa by'ubwicanyi hari abantu bagenda bakabishyira mu bikorwa bakabikora, ariko niba uba watanze amabwiriza, ariko iyo utanze amabwiriza iyo abantu bakureba ku jisho bakaba bazi ko uri umwicanyi ukunda kwicana, nabo ubwabo biyongereraho ababo. So kuvuga ngo umuntu wose wa Dani yishe cyangwa se Nziza yishe cyangwa abo bantu bose wavuze Musonera aho bagiye bica nabo bagenda biyongereraho n'ababo. Icyo rero ni ukuvuga ngo impunity yahawe intebe mu gihugu cyacu kugeza kuri aya magingo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri mu kurwanya impunity nta kindi abantu bagomba gukora uretse kuyivuga no kuyivugisha ukuri. Ntabwo ushobora kuba uzi ubwicanyi bwabaye ikibeho ngo abantu baruce barumire. Ubashize imyaka 20 n'ingahe mu Rwanda abahutu bararuciye bararumira bagenda ku magi, n'abo bantu bo Joseph yagiye avuga nyuma ya ba Setsenda Shonga na batwagira Mungu. Abahutu baje nyuma yabo ni abantu mbese bandemuke ndamuke cyangwa se bifitiye ubwoba bagendera ku magi, ariko bazi yuko bicaye hejuru y'ubutegetsi bwakoze itsembabwoko cyangwa se itsembatsemba muri bene wabo, haba ikibeho muri Kongo cyangwa se na biriya bindi byose bivuga bya Gelson. Ariko no muri opposition iki kintu nagira ngo abantu bose batinyuke bari bareba ibyo twebwe abantu muri opposition dukwiriye kuba dukora. Ntabwo waba uri muri opposition uvuga ngo urarwanya ubutegetsi bwa Kagame utavuga ibibi nka biriya bya Kibeho ngo bisesengure ubivuge ku mugaragaro, kandi uvuge ko ababigizemo uruhare bagomba igihe cyo cyose hazabaho igihe cyo kubavuga kugira ngo bashyirwe mu maboko y'ubutabera, abanyarwanda bababarire cyangwa se nibanga gusaba imbabazi bahanirwe ibyaha bakoze. Umuntu rero uri muri opposition cyane reka ntange challenge ntinyuke nanone ntange challenge umuntu nta mugenzi wanjye Kayumba Nyamwasa, uzi ko azi byinshi kuri Kibeho, uzi ko azi byinshi kuri Gelson report, uzi byinshi ikintu na kimwe Kagame yaba azi kuri Kibeho cyangwa yaba azi kuri Gelson report byo Kayumba atazi. Ikiza nuko Kayumba yitandukanyije na Kagame, ariko mu kwitandukanya nawe
agomba nawe kuko niba Imana iguhaye byinshi igusaba byinshi, niba ikiguhaye ubuzima igusaba yuko ukora byinshi kurusha n'abandi. Kayumba afite responsibility, yikoreye umusaraba kubera ko arasabwa yuko agomba kugira icyo avuga kuri Kibeho, agomba kuvuga ku bintu bya Gerson report cyangwa se n'ubundi bwicanyi bwagiye bubaho. Ibyo bintu by'abantu bagenda batishatisha bavugisha by'amarangamutima, abatutsi ngo turivamo, abahutu ngo nyamara Kayumba niho bari kuzadutwara, ibyo ndabishima. Ariko ibi bintu tuvuga mu buzima bw'abanyarwanda benshi batikiriye Kibeho. Iyo challenge impa Kayumba niyo buri gihe mana na Kagame. Iyo tuvuga ngo bazaze haba kuri Radio Itahuka cyangwa se Radio Rwanda cyangwa se BBC cyangwa se Voice of America cyangwa se Radio Itahuka n'izindi zose, icyaba kibonetse cyose ngo tuvuge ku mateka y'igihugu, iyo challenge niyo tuba dutanga yo kuvuga ngo Kayumba ibya Kibeho bizi, iby'indege biziho iki, ibya Gerson report biziye, Kagame ibya Kibeho biziho iki, ibya Kongo biziho iki. Ibyo bintu byose iyo tubivuga ntabwo ari ukwibasira umuntu kanaka, ahubwo nuko ibyo dushaka kuba bigomba gushingira ukuri bwo kurenganura abo bantu barenganye batikiriye Ikibeho n'ibindi tuzagenda tuvuga. Nibyo ngibyo nagira ngo ndangirizeho. Joseph bazaze kuri Radio Itahuka washinze, ariko na radio ihuriro nayo washinze. Yes, aho bazashaka hose, ariko turababaza. Yego. Nibyo ngibyo tubabaza ngo, kandi mbwire abatwumva bose, abanyarwanda bose batwumva, ibi bintu byo tuvuga dushyira kuri record ni amateka akomeye cyane, kuko bitinde bigire kera uku kuri kuzajya hagaragara, kandi ababigizemo uruhare bazabibona.